Bariya bana, tuvugishije ukuri, bariya bana yabagiriye akamaro, ariko nabo bamugiriye akamaro. Nta butagatifu burimo, reka nongere mbivuge. Irene, mbere y'uko atangira gupostinga ibyo bintu, akimara gutangira, mbere y'uko asohora n'itangazo, yafashe telefone atelefona bari abana, kuko urumva abana twarabanaga mu rugo. Arabatelefona, arababwira ngo mwifate amajwi, umwe arire. Urumva mu rugo mfite n'abakozi, nabo baza bakabyemeza ahangaha. Urumva, umwe arire, undi yivugisha ukuntu, muvuge ko nabaguriye imyenda, nabishyuriye amashuri. Iyo voice note muyinyoherereze. Mu by'ukuri aba ngaba turabizi ko badukunze. Aba bose baje bitewe n'uko batuzamuye, batumenye, nabo bashaka kubera ba manager. Reka nkubwire, ibyo bintu ni ukuri, ari message yabandikiye irahari. Cunge mu mavideo yabo yose nabakoreye, uraza kubonamo image ya ADEPR. Rebere n'iyi foto, mwabafashe mukabajyana muri salon, mukanyereza imisatsi yabo, unshakiremo image ya ADEPR. Biriya bavuga ngo abana ngo banyereje imisatsi, nayo mubwire ko iriya misatsi ari Irene wayinyereje. Mfite ibimenyetso. Yakoze interview, ariko akora interview, Mike Karangwa yabanje gukora interview mbere. Iriya interview bavuga ngo simuzi, yayikoze saa 4. Uriya mukecuru yakoze interview mu ma saa 8, saa 9. Kuko urumva n'ikindi, ntabwo ushobora kuba igicucu ushobora kuvuga ngo wagiye mu kugambana, kugambanira imbere ya kamera zirenga 10. Umuntu wafashe iriya video turamuzi. Ninde wayifashe, Mike? Yafashwe na Moses na n'uwo bari bari kumwe. Moses ninde? Wo kuri The Choice, wo ku isi. Wo ku isi nibo bayitanze. Niwe wayifashe. Na nyuma njye naranabimubajije nti: "Kuki ufata video nk'iri iteza polémique, ntuvuge n'ukuri?" Yansubije ngo: "Byibura se uremera ko muziranye?" Ariko nanone twongere dusubire inyuma, tujye twiga gusoma body language. Kubera iki uriya mubyeyi yahise ava muri frame ya kamera? Kubera iki hahise haza inkubiri yo guhamagara Niyo Bosco kuri telefone ngo: "Harya indirimbo yandikira kuri angahe?" "Nyandikira 800," ugahita ukupa nta zindi détails. Indirimbo za Vesta na Dorcas wanciye amafaranga angahe? Twari twavuganye ko imwe ari 800. Ndashaka kwisabira mbere na mbere nyir'ubwite, naranabimubwiye, mbere nuko aba umugabo akansaba imbabazi. Natansaba imbabazi, ibyo hari ahandi bizakemukira. Cano Irene, ibi bintu ni agakino ka shitani. Ariko abantu baransetsa sha mwabantu mwe. Ubwo Gahongayire nawe ari mu bantu bashobora kuveba Mike Karangwa ngo ni umutekamutwe. Gahongayire, wowe wibagije ibyo ukorera abantu ba Canada na za Europe? Yego, wenda Mike Karangwa yagaragaye mu makosa, kandi nawe ari tayari kuba yasaba imbabazi. Ariko se wowe wasabye imbabazi aho watetse imitwe? Toka kure! Ariko sinkubeshye, niba uzi ko uri umuhungu, ubundi kirazira gushyukwana n'amafaranga ufite. Undi kirazira, niba uzi ko ushyukwa udafite amafaranga, umenye ngo ugiye gupfa. Hari abakobwa bataryoshye mu gihugu, ariko birazwi, usanga ngo yarakakaye, umva ngo yarumaganye, urukumva. Uwo nguwo rero nawe aba afite ikigeragezo cye. Ndarenze ku rwego mpuzamahanga, ku isi, no muri Haiti no mu Bubiligi barabizi bose, byaranditswe. Bazana no mu Bubiligi babishyire muri commentaire, birazwi, man. Birazwi biki? Ko ndyoshye.